너무 내용이 불안이라. 이거 누가 기한? 리브라. 그래서 마디자 무슨이라 이런 도로에 이게 이게 아직 과호. 그리고 person. 나서 왔고 불안나. 몸에 숨고는 나피에 바르피에 그리야 비에. 그거 hari ibyaha nakoze bikomeye ndimo mvuge nashaka ko bijya kuri mu itangazamakuru cyangwa se kuyobora inzira bamwe bagenzi banjye mu byo kubikoramo niho nakwifuza ko nabana mu muhezo kuko ni njye wiyemereye kuri kandi mu kuvuga uko kuri. Urasaba ushinjake ko ubivugaho. Murakoze madame la présidente. Twadusanga iburanisha bibera mu ruhame. Tukaba twumva nta mpamvu yakabaye ituma uhera mu muhezo. Ma ci sono tutti i colori di un'altra cosa. Ora mi sono messo in un'altra kuvuga kuri kose ntabwo nakuvuga ubu turi kuburana ku birebana n'ifungo n'ifungo y'agateganyo ntabwo uri kuburana mu mizi y'urubanza ntabwo ari ngombwa kuvuga ibyo wakoze byose ni mu mpamvu zikomeye ntabwo ari ibimenyetso ntabwo ari ugushinja reka dukomeze urubanza dukomeze mu ruhame Kazungu asomerwa imyirondoro ye n'ibyakekwaho. Umwirondoro wawe ni Kazungu Denise. Yego. Kaba uri mwene uragiwe nayo na uwanyirigira. Ukaba waravutse mu mwaka w'1989 tariki 26 z'ukwezi kwa gatatu. Ukira mu gihugu cy'u Rwanda. Akaba ari naho utuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kanombe akagari ka Busanza umudugudu wa Gishikiri akaba ufite nimero y'irangamuntu 11 89 80 74 95 10 15 ukaba ukoresha telefone igendanwa 0722 22 11 36 36 irangamimerere yawe ikagaragaza ko uri ingaragu ukaba ukekwaho ibyaha bikurikira ukekwaho icyaha cy'ubwicanyi buturutse ku bushake icyaha giteganywa kandi kigajyanishwa ingingo y'107 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange icyaha cya kabiri ni icyaha cy'icarubozo cyaha giteganywa n'ingingo y'112 kiganishwa ingingo y'113 icyaha cya kane ni icyaha cyo gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato icyaha cya icyaha cya gatanu icyaha cyo guhisha umurambo w'umuntu kuwucaho umwanya w'umubiri cyangwa kuwushinyagurira icyaha cya gatandatu icyaha cyo gukoresha ibikangisho icyaha cyitwarwa n'ifungirwa ry'umuntu bitemewe n'amategeko
cyacya karindwi cyacyo ubujura bukoresheje kiboko cyangwa ikangisho cyacya munani cyacyo gusenya cyangwa konona inyubako ku bushake utari nyirayo cyacya cyenda ni cyaha cyo gukoresha inyandiko mpimbano cyacya cumi ni icyaha cyo kugera mu buryo butemewe ku makuru abitse muri mudasobwa cyangwa mu rusobe rwa mudasobwa. Kazungu Denis, umwirondoro bagusomeye ni uwawe? Yego. Ibyaha ukekwaho bamaze kugusomera urabyemera cyangwa ntubyemera? Ndabyemera. Turasaba ubushinjacyaha batubwire impamvu bwazanye Kazungu hano mu rukiko, butange n'impamvu zikomeye zituma akekwaho ibyo byaha byose amaze gusomera. Murakoze nyakubahwa Perezidante w'iburanisha. Ubushinjacyaha bwazanye imbere y'urukiko Kazungu Denis ibyaha akekwaho akurikiranwaho n'ubushinjacyaha nk'uko urukiko rumaze kubimusomera. Ibyaha byamenyekanye guhera tariki 5 z'ukwa cyenda w'uyu mwaka w'2023 ubwo yajyaga urwego rw'ubugenzacyaha RIB agatanga amakuru y'uko mu nzu ari gusohorwamo hari abantu yahiciye ndetse anabashyira mu mwobo yacukuye mu gikoni cyahaba cy'iyo nzu. Nibwo iperereza ryahise ritangira ubugenzacyaha kugera aho hantu dusanga koko hari icyobo kirimo imibiri y'abantu igera kuri 12.